Nyine ntabwo oya se, ubwo nyine nase bimeze bitewe? Cyane, ni fresh, turimo turatembera. Barambwiye ngo waretse ishuri man, wowe wabitewe n'iki? Wenda ko ngewe ari ubuzima nyine. Ayo njye ntabwo nabishobora, wakwirirwa wicaye ku ntebe man, uhetse bag, umuntu ufite isura zingana gutya. Akagabozi musigaye mucukura imisarane? Bwana, tugende. Yanivuye man, yanivuye. Sinuka man, ni ukubwira ngo ni iki, ngo yarapfuye, ngo nta n'uwo uzi, ngo ni iki mbese yabaye biye? Ajya anesha umutwe buriya, ntari kunsereza amamagara man. Sha, narakubyaye cyangwa naguteye? Ndaje tugende, uba ugenda gusanga imbere rwose. Ariko Ko ni wirukankaga umukire. cyane, ko wirukankaga cyane. So ni umukire. Utuntu tumeze kuriya wajyana ariko noneho ndagasubiza. Kera twari dukina umupira ukansubwira nkumva sha vuka kuba. Noneho nambaye n'inkweto itankwiye, sinzi ahantu nayikuye wala kare. Sha nyine, nanjye nyine muka data aba nzengereza nyine, bigatuma njya ku ishuri, ariko man, njyewe mba numva n'ubundi nasubirayo nkiga, nuko nyine ubuzima buba bwanze. Nirukaga cyane, sinzi byagenze bite. Sanga so man, nanjye ndekere haso zanjye ni hatari, ubwo kangende man, nagerayo yanzonga. Umva se. Nanjye ubwo tuzasubira. Kuri ka kantu se wumvisha ari ruzungu? Ah, nagize ubwoba man. Reka da. Nagize ubwoba. Ah, ni ibintu by'itabi ko yavuga ngo ni bibi man, buriya bintu wamangiye byanteye ubwoba. Bituma ugira akimeo kuyumva ukundi kuntu man, ukumva ibintu ari good, ari fresh ewana. Wumvisha se hari ubwoba wagira wagashyizeho? Nzaza man, umunsi ko wambwiye ngo iyo ugize ngo n'imbuto ngo biba ari bibi, kanzaze unyereke ukuntu havamo imbuto. Ndacyagafite, nagahishe munsi y'ibuye mu gikari. Utazakajugunyira ni boro. Se man, ubuzima nzabubamo kugeza ryari? Ndabona ibyago nihariye ari byo bigiye kumpohora. Wazashaka ahantu nigira nkahungura urugo koko. Message à destination de nos Odi. abonnés. Suivez la Salama muntu wanjye. Ese mota? Ese hano nkandagireho ura cyangwa urimo inkweto? Kandagiraho nabi. Reka nkandagireho kuko ntabwo mbimenyereye. Sur les chaînes. Salama ariko. Salama salama. Mufite se musa? Naribi. Iracamo se? Sha, biracamo nabi. None se amakuru mwana? Sha, amakuru ni meza Mbere kabisa. gucamo. Sha, naribi. Waye iki se mwana, ko numva ndi gushya mwana? Mara gake hano muri inzu yanjye. Nanjye nuko niriwe, nari ndi mu kazi, hari utubaye ndimo nohereza bosi tutudokima. Ati mwana, sha reba reba ugire n'akantu mwana. Naze kanze mbwira umukozi arebe ibyo ari Nta byo. kibazo, muhamagara agira akantu nzanira. Reka mwana, ndumva ntameze neza. Adukorere Kandi nta- wumva n'ibyavugwa, byavugwa aricyo bivugirwaho. Uko bimeze. Waruje kuri za gahunda twari Nrinje kuri za twavuganye. gahunda kabisa. Dore rero, dore ni ibi ngibi. Njye ntabwo njya nica gahunda. Byose se? N'aka kamashini karimo? Oya, hano ko ntabwo karimo. Urumva iyi niyo nkoresha mu kazi. In DSTV English Plus option. Bwana, nawe nta bindi bintu aba ambwira ibintu by'amatabi gusa. Iyo kiriya kigore nicyongera kunkubita nanjye nzakivuna, ubundi buriya cyambasha. Uyu munsi ndabitekereza, ariko akivuga mpita ngira ubwoba. Umunsi umwe nzamuhirika ndebe ko gihirikika cyo kavuna umutwe. Kananabyemere. Kado. C'est Royal Salon Kadogo. Karame. Wakoze ka cyahise sha. Avec les 8 chaînes. Nta kintu n'umugabo ungendereye. Robots et reboot Se Kadogo ko yita abatinze ubundi? Transformers. Ufite ikibazo cy'amatwi? Bakadogo se si ubazi? Nyine nawe wamudabagije, ntako utamugize. Ubona se? Wamaze kwiyumva nyine, nawe urabyumva, atangira kwica amatwi. Ni neza neza. None se mwana, kakaye karase? Raising Canon. Kari sawa. Kamaze iminsi ngahe se gasohotse? Cyane, mike cyane. Ngaho. Urumva n'ubundi ako nari mfite narakagurishije, inzara ibishyashya. Urumva nta n'ukwezi kurimo. Cyane, sawa, ariko ni sawa. None se nangahe aho tuvugane byihuta? Byose. Eh, Nizo zonyine n'aka gatapi, kuko urabona ko bijyanye. Oya, na ekara urayishyiramo, ntabwo twayisigaze. Ntabwo Kandi twayisiga. twarabivuganye. Ekara turayivugana ukwayo. Oya, reka tuvuganire hamwe. Ibintu twakavuganira, ibintu bya salo. Wowe umuretse, ntacyo, arasubira mu kanya. Ko mbona ari boss ra? Ngaho banza umuvugishe. Cyangwa Ntacyo. reka Ntacyo. mwihorere, reka mwihorere. Sawa. Kubera n'ubundi utudokima natumwoherereje, ndamuvugisha mu kanya, ndamubwira. Ariko kado, bugira vuba man, bugira vuba man, ntibugira se ndabona ntacyo. Oya, buriya akadogo wanjye yumva vuba. Ntacyo. Ubwo bintu bigeze kure niwe buriya nita mpamvu 3. Eshatu zose se? Sha rero ngenda ndareba ngasanga eshatu zitarimo. Cyakora wenda ndaguha nka 200. Ibintu urabona ni ibisirimu, biracyari bishyashya. None se kuba ari ibisirimu kugira ngo byatuma umpenda? Kuko ntabwo mbikuye mu iduka, ahubwo mbikuye mu rugo rw'umuntu, kandi icyavuye mu iduka kikagera hanze uhise ugishakira umukiriya ako kanya, ntabwo cyabona umukiriya ugusubiza nk'ayo ubiguze. Byanga bikunda bijya hasi, kandi intebe ntabwo zunguka, urabizi. Aya mafaranga ubwo ari makeya. Oya sha, ndi kumva ari ayo kabisa. Sinzi uko ndi bwashaka. Wenda amafaranga nayonge wavuze ngo reka turayivugana ukwayo, wenda nituyishyira hamwe nibwo twavuganira hamwe, nkavuga rero wenda reka Cyangwa nongereho nk'100. Cyangwa nze gushaka umukomisiyoneri. Oya, umukomisiyoneri nahageze Wahageze. arabafashije iki se? Yewe nahigereye. Okay, reka nkwereke, reka tugure nk'abantu bakuru. Ikibazo. Genda gukatura, nanjye nifitiye ano mafaranga, ndayashaka cyane, hari utuntu nshaka kuyakoresha. Une influence déterminante sur notre appréhension Nkubita imwe yonyine. de l'univers. Buriya rero niba ushaka amafaranga, nanjye ibikoresho Urumva ko ndabishaka. nanjye mfite gahunda. Ariko nkurikije uko ndi kukumva, ntabwo ari njye nshaka ibikoresho cyane kurenza uko ushaka amafaranga. Kandi nanone nkurikije uko bitakiriho amashashi, sha ndareba ngasanga imwe ntayigura. Cyakora nituvuganira hamwe na ekara, nubwo uri gushaka ngo ujye ku ruhande, sha ndabona kabisa ndi bugure nka 400 wenda. Urumva, ariko nakugitse nkubwire. Nyine ndi kukubwira 400, ndumva yaba ari ayo. Ntababonesha kabisa. None se ubundi uretse ko nashaka kugushimuza ngo nkubaze icyo ugiye kuyamaza, 400 urumva atari bukemure ibibazo ufite? Ahubwo ni make cyane urebye ibintu ushaka kuyakoresha, ni nk'agatonganya mu nyanja gakorera. Mbese njyewe ntabwo ndi Imana, kandi nawe nturi Imana. Maze kukubwira inshuro zingahe, kandi wowe wambwira imwe urirekerera aho ngaho. Ya, nagusubije ariko. Nta kibazo, ibyo byaciyeho, ntabwo nabyumvaga. Nawe subiramo ntare ngo uri gushaka, ariko nawe umanuke, umanuke we. Katsi. Okay, naribe 600. 600. Urumva nkuyeho ashoboka yose. Ashoboka. Yego. Bo rero naba 600, ndakeka ntabwo uri buyabone yose. Ndaguha 400, 200 nzaguha mu kwa munani. Ikintu gishoboka rero, nanjye nk'umuntu waje afite ikimuzanye kandi azi icyo ashaka, kandi dore iyo nkuyemo telefone mba ngiye kureba ku isaha, ntabwo mba ngiye guhamagara, bivuze ngo iminota yanjyanye. Njyewe nimba ushaka ko dukorana nk'abantu b'abagabo, kandi n'ubundi abakiranye neza barongera, urabizi dukirana neza, kandi ubutaha tuzongera. Erega nunabikenera nshobora no kubigusubiza amazi. Ndi kumva njyewe ndi buguhe 550,000. Byemere cyangwa se nta kibazo umbwire nigendere, nta kundi. Oya, wigenda, kuko ikiganiro si cyarangiye. Impamvu reka nshaka no kugendana akadogo wawe se shangi yakoze ko nabibonye, ndashaka kujya kureba icyo banteguriye. Kadogo we. Ngaho mbwira. 550, sinyajya munsi, sinanayajya hejuru, ayo ndayaguha cash. Ariko nitwanzura 600 yawe, sha undi nzaguha undi mwaka, kandi twari turi kubivuganira hamwe. Byose. Twabivuganiraga hamwe. Mugabo ko wabonye. Oya, twabivuganiraga hamwe kabisa. Ahabonyesha kabisa. Nta kibazo, ndabizi ibyanyu. Ubwo ngubwo ntinze wakisubira. 600 ndayaguha, nta kibazo, na televiziyo ijyemo. Tutajya ku byayo ugasanga hari andi arenzeho. Ndayaguha, nta kibazo. Narebe yame hanze nikemurira akabazo. Mbo nta kibazo, reka nze ngira nkoreza kuri telefone, ubundi mu kanya ndakohereza agasheke, nta kibazo, andi tujya kuyafata. Okay, narebe. Sawa. Se kadogo, byagenze gutera? Okay, reba akamesaje kaje. Ngewe nkunda kugenda hari ibyo nakoze. Patoro, sawa, reka mbe ngiye, nta kibazo. N'ubundi bya n'akadogo byatinze, reka mbe ngiye kuko iminota yansize. Ariko urihuse cyane. Oya, reka nihute. None si igihe bamuhamagariye ko ataje, nawe yabikunze patoro. Cyakora reka dusubire, nta kibazo. Narebe. Niba muri Nakunze. tayari umutegure, ntacyo nzafata nje gufata ibikoresho. Narebe, narebe. Sawa, urakoze. Akazi k'uburetera gakora ryari? Urabona nzaguhemba, uraza guhembesha. Hanyuma jye sindi sobuja. Sawa sawa. Naziteseshera. Nkumbuye. Nanjye ni uko, iminsi yari ibaye myinshi. Cyane kabisa. None se bimeze bite? Ubushize gahunda y'ubukwe usigaye ubitekerezaho iki? Ko mbigeze kurera, mu kanya navuganye n'umuntu, araza gufata za ntebe. Barazijyana. Ehehe. Na televiziyo? Byose narabitanze, nuko iyo n'inzare yarandiroge nayo nari kuyitanga. Ariko tuzayigumamo. Hmm? Tuzayigumamo inzu, nta kibazo. Inzu yo tuzayigumamo. Mbese tuzatwicazaho abashyitsi, chéri? Nyine kubera no ku kazi nayo natse amafaranga gutegereza, nayo natse nk'ay'amezi nk'angahe, mbere ko ndi kwitegura ubukwe. Ni ugutegereza nyuma y'amezi angahe niho nakongera Ariko nta kubikora. kibazo, tuzakoresha izi ntebe, utebe duciriritse nyine twa makeya. Ariko nyine Twaba udusonga bugari, byaba ibikipfa kuba ubukwe buzaba byo kwicara se, bajya bicara no ku rubaraza abashyitsi, nta kibazo. Ubu ngubu Icyo nshaka ni data bukwe naza nzamwicaza henshi. Yego, azaza twaraguze intebe. Se tuzabura intebe z'ibihumbi nka 5000 tube dushyize muri salo? Nka 5000, ubwo baje kuzisura kuri ubu bukwe buba bwarangiye. Tuzajya mu baturanyi dutire intebe, ariko hano ni i Kigali. Intebe uyitira abashyitsi bakaza, Ntacyo bitwaye. barangiza tukazitarura, nta Ntacyo kibazo ibyo bitwaye. ngibyo. Icyo nashakaga ni ubukwe. Nanjye icya mbere ni uko ngufite. Numva se icyo mukundira ni iki? Naratomboye, nabonye umugabo nyumva. Sha, nanjye kureba ubwiza bwawe, sha, niyo mpamvu natekereje nkareba undi koze biriya byose nari mfite, nari naraguze ko ari ibishakwa, kugira ngo nkubure, byo nabibura nkazahiga ibindi. Numva se icyo mukundira ni icyo, mugabo mwiza. Ubwo rero gahunda ni iyo, ubukwe burakomeje, itariki ni yayindi. Tariki ni iriya. Ibintu byose bizarangirira kuri salle, bityo salle. tuza muri gato yacu. Sha, nta n'uzamenya ko byagiye. Ubundi icya mbere ni uko tuzaba turi kumwe rwose. Ntiyumva se? Icyo ni cyo cya mbere. Nicyo cya mbere, ibindi tuzabihiga nyuma. Mwiriwe. Uyu muntu muraziranye? Uraho, amakuru? Ni karibu. Amazi niyo ushaka? Chéri, muraziranye? Akira umushyitsi. Eh? Ahubwo wowe mbwira, muziranye hehe uyu mukobwa? Njyewe? Wowe ibyo wambwiye nibyo warabikomeje? Gukora iki? Eh? Ni wowe mbaza, nsubiza, uje hano kumara iki? Utambwira. Muraziranye se? Ahubwo wowe murazi, urabyakunaniye, mbyikorere. Ase chérie, uyu muntu muraziranye? Nakubwiye ko tuziranye. None se genziranye he nawe? Nimba muziranye, niyo makosa yanjye. Nyine ikosa rihari ni ukuntu yihurutuye akaza kukureba. Ariko simuzi, ntabwo naza kubizira. Musohore, Njye ariko ibindi byose ndabigusobanurira. Ndi kureba ibintu biri Cyangwa njye kubera hano nsohore iwawe. hagati yanyu, njye byanyobeye. We mbabarira, Ndi usohore. mu rujijo. Erega nabiketse kare kose umbaza ngo nimero ya chéri wanjye, none naho waba wahabaririje upaka uhageze. Ntabwo ari ngombwa, ariko nari ntamutse nje kwisura amazi yo. Chéri, nta bintu byinshi nshaka kumva, sohoka ugende. Wasohoye umukobwa? Sohoka ugende muko. Ese ko nje gusa? Sohoka ugende, sohoka ugende, genda, genda, simukeneye hano. Sohoka ugende, ubone urenga.